ndabasuhuje abakurikira inyarwanda.com by'umwihariko abakunzi b'ubuzima TV inyuzwaho amakuru y'ubuzima n'urukundo ngende rico tugiye kumvira hamwe ikibazo cyo kubura ibitotsi kw'abashakanye igihe bari kure y'abakunzi babo n'umuti kuri iki kibazo ujye uburi ibitotsi kubera utari kumwe n'uwo mwashakanye dore cyo wakora abantu benshi bananirwa gusinzira kubera kumenyera kuryama hamwe n'abo bashakanye bababura ibyo bigatuma bamwe babura ibitotsi bakarwara umutwe udakira umunaniro ndetse n'ibyago byo kurwara zimwe mu ndwara ziterwa no kudasinzira igihe gihagije ubusanzwe kuryama n'umuntu igihe kirekire bishobora gutuma umubiri wa muntu umenyera igihe wa muntu adahari n'ibitotsi bikagenda karara areba bukamukeraho cyangwa agasinzira ashikagurika Impamvu zatandukanye abantu zo ni nyinshi harimo nko kuba uwo mwashakanye yimuriwe gukorera kure kuba wahanye gatanya n'uwo mwari mwarashakanye guhitamo kutararana n'umuntu kubera uburwayi n'ibindi byinshi Dr. Wendy Trotzer umuhanga mu by'imitekerereze ya muntu ukomoka muri leta ya Utah muri leta zunze ubumwe za Amerika avuga ko akenshi biterwa n'ibihe uba waragiranye n'umuntu ubujije amahwemo igihe adahari n'ibitotsi bikabura yagarutse kuri bimwe umuntu ashobora gukumbura kuwo bashakanye ariko batagifite amahirwe yo kurarana bya burundu cyangwa by'igihe runaka ati ni byinshi umuntu yakumbura bikamubuza ibitotsi nko kumva umwuka w'umukunzi aguhumekeraho asinziriye amagambo aryoshye yakubwiraga mbere yo kuryama akakongerera ibyishimo kumva utekanye kuba uri hafi n'umuntu ugukunda gukora imibonano mpuzabitsina mbere yo kuryama gufumbatana n'ubukunda ndetse n'ibindi bituma benshi basinzira byoroshye ibyo ni bimwe mu byatuma ugeze gushaka yakumbura bikamuviramo kubura ibitotsi Trotzfeld we yavuze ko guhoberana gufumbatana kuba bishobora ndetse no gukora imibonano mpuzabitsina bituma mu mubiri hakorwa umusemburo wa oxytocin wongera ibyishimo kagabanya imihangayiko ya hato na hato no gusinzira bikihuta wakora iki igihe ubuze ibitotsi rimwe na rimwe bamwe bifuza kuryama bonyine ariko abandi bananirwa gusinzira igihe bamenyereye kuryama hamwe n'abandi impuguke mu bujyanama mu mitekereze yatangaje ko kubura ibitotsi muri ubu buryo byarwanywa bigendeye nko kwiyegereza kuri bimwe bikwibutsa umukunzi wawe ushobora kwihumuriza nk'umwenda aherutse kwambara ukumva impumuro ye gusinzira ufumbase umusego yakundaga kuryamaho kwigana uburyo yaryamaga cyangwa uko yahumekaga asinziriye no guha agaciro impamvu atari hafi yawe gusa batangaza ko ibi byakorwa n'umuntu wakumbuye umukunzi we ariko amutegereje igihe runaka azagaruka ku bandi batagifite amahirwe yo kubana n'abo bashakanye wenda yarapfuye bashobora gukora ibi bikurikira ibyo wakora byaguha ibitotsi harimo kwiyakira mu buzima bwa wenyine ukaba umunyambaraga cyangwa ukaba watangira ubundi buzima bwo gukunda bundi bushya aho guheranwa n'agahinda bamwe babura abakunzi babo kubera bitabye imana aba bagirwa inama yo kwitoza gutekereza ibyiza no kuzirikana ko buri wese agira iherezo rye bakakira ko abo bakunzi babo ubuzima bwabo bwageze ku iherezo hari ubundi buryo bwo kuzirikana uwo muntu watakaje w'agaciro kabura ibitotsi ubwo buryo burimo nko kurwanira inzozi zawe no kuba umuntu ukomeye yari guterwa ishema nawe iyo abakiriho kuko bituma wumva umwegereye iyo wakoze ze bimwe yakwifurizaga uyu muhanga yakomeje agira ati ushobora gushyiraho ingamba zagufasha gusinzira zirimo nko guhindura icyumba wararagamo hamwe n'umukunzi wawe bikakurinda kumutekerezaho cyane si byiza kandi guhora wegera ibimukwibutsa kandi uziko kumubona bitagushobokera atanga inama avuga ko abantu bakwiye kwirinda kurya ibintu bibatera kubura ibitotsi cyangwa kunywa ibinyobwa birimo kafeyine nyinshi bituma gusinzira k'umuntu bigabanuka
Bavuga ko kunywa ibintu byinshi nijoro bituma umuntu ahaguruka kenshi ajya kwihagarika, bikaba byatuma n'ibitotsi abipfubya cyangwa se akabona umwanya wo kwitekerezaho, ari nako atekereza kuri wa muntu w'agaciro yabuze mu buzima bwe. Reka tubashimire kuba mwabanye natwe.